Muraho mwese abana ba G Parish bakundwa b'Imana, Yesu ashimwe. Hashize iminsi itari mikeya tutabonana, kandi kubw'impamvu mwese muzi neza y'ibihe bitatworoheye twese turimo. Niyo mpamvu mfashe umwanya nk'uyu kugira ngo sangire namwe ibintu Imana yashize ku mutima, kandi bidufasha twese kumenya uko dukomeza guhagarara muri ibi bihe bitoroshye. Ikintu cya mbere rero mfite ku mutima nifuza kubagezaho ni ukubabwira yuko mbakumbuye cyane. Ndabakumbuye cyane muryango wanjye wo mu Mana. Buri umwe wese yumve yuko muhobeye yambi. Icya kabiri ni ukubibutsa gukomeza gukurikiza amabwiriza yose atangwa n'inzego za leta zishinzwe ubuzima mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus. Murabizi mwese ibyo twabwiwe no gukomeza kwitwararika rwose isuku, dukaraba intoki, kwirinda guhoberana no guhana ikiganza iyo turamukanya. Ariko hejuru y'ibyo byose muhumure rwose, muhumure, dufite Imana ikomeye, dufite Imana ishobora byose, kandi mumenye yuko turabasengera amanywa na nijoro, turabaheka mu masengesho, kandi mu bihe bitari byakure tuzongera duterane tubonane twese hamwe, twongere dushimire Imana kubw'imirimo ikomeye izaba yakoze hagati muri twe. Mumenye yuko Imana yacu ishobora byose, yumva gusenga kandi ikomeye. Muribuka amagambo Imana yabwiye Aburahamu mu Itangiriro igice cya 18 umurongo wa 14. Yaramubwiye, ese hari kinanira Imana? Yaramubwiye ayo magambo nyuma yuko amaze kubwirwa yuko azabyara umwana. Umufasha we Sara araseka. Inseko ye yashakaga kugaragaza gusa yuko bimurenze, ntabwo abyumva, kuko ukuntu yarameze n'ukuntu ibihe byabo byari bimeze byari ibintu bikomeye nabo batumvaga yuko bishoboka. Araseka. Asetse rero yashakaga kuvuga yuko ese birashoboka yuko nabyara umwana nkecuye? Ariko Imana imusubiza imubwira ngo ese hari kinanira Imana? Nawe rero uyu munsi ndashaka kubwira yuko nta kinanira Imana, nubwo ibihe bikomeye, nubwo bisa nk'uko biri gusa mu maso yacu, ariko tumenye yuko dufite Imana ikomeye kandi ishobora byose. Ikintu cya gatatu nifuza gusangira namwe, ni nacyo kintu nyamukuru, ari gusangira namwe ubutumwa bwiza, ijambo ry'Imana Imana yampaye ku bwanyu. Ndashaka ko duhera ku ijambo ry'Imana riri mu Bami ba kabiri igice cya 6 n'igice cya 7. Murabizi yuko Israeli yisanze mu bihe bigoye cyane, bihe bikomeye, aho bari baratewe n'Abasiriya, bagota umugi wose wa Samariya. Bamaze kugota, habura ikinjira, habura igisohoka, bose bari bafungiranye mu mugi wa Samariya bose hamwe. Inzara iratera, ibyo bari bafite birabashirana, birakomera. Byari bihe bitoroshye, byari bihe bikomeye cyane, aho n'abanyabwenge byari byarabarenze, aho n'abayobozi byari byarabarenze. Muribuka yuko hari abadamu babiri, hari umudamu wari watakiye umwami, yaje asanganira umwami, aramubwira ngo mwami ntabara, mwami ndengera, mwami ntabara ndengera, gira icyo umarira, gira icyo ukora ku kibazo cyanjye. Amubwira uburyo bumvikanye na mugenzi we ko barya abana banyu. Bamaze kurya umwana w'umudamu wa mbere, kuko abo badamu bari babiri, hanyuma bigezaho barya umwana w'umudamu wa kabiri, uwa kabiri yanga gutanga umwana we. Rero uwo mugore wa mbere yirukanyira umwami, aramutabaza, aramubwira ngo mwami ndengera. Muribuka mwese amagambo umwami yamubwiye. Bibiliya tubwira ngo umwami aramusubiza ati, Uwiteka natakurengera, ibyo kukurengera ndabikura he? Iyo umwami atakurengeye, ibyo kukurengera byava he handi? Mutekereze ko uwo ngo wari wavuze ayo magambo yari umuyobozi ukomeye, yari umwami, yari umukuru w'igihugu, ariko ikibazo nawe cyari cyaramurenze. Ikibazo nacyo cyari gikomeye ku buryo cyari kirenze ubushobozi bw'umukuru w'igihugu, cyari kirenze ubushobozi cy'umwami. Maze nawe abwira uwo muntu wari waje kumusaba ubufasha yuko ntacyo yamumarira, ahubwo bose batumbira Uwiteka, bose bazamura amaso yabo ku Mana.
bose batabaza Imana niyo ishobora kugira icyo ibamarira. Arongera abwira umudamu aya magambo, ndabikura mu mbuga cyangwa mu rwengero, ese ibyo nakumarira wa mudamu we, ku kibazo cyawe nabyumvishije, ikibazo cyawe wanhakiye nabyumvishije, wanhakiye nanjye ndabibona yuko ubabaye, urababaye nk'uko nanjye mbabaye. Erega iki kibazo nta muntu gisize. Nibyo umwami yashakaga kumubwira, yashaka kumubwira yuko erega nubwo uri kuntakira nanjye erega ikibazo kiratureba twese. Ni nabyo bihe turimo. Iki kibazo nta muntu gisiga. Iki kibazo kirareba abakomeye, kirareba aboroheje, kirareba abakire, kirareba abakene, kirareba abarebare, abagufi, kirareba abazungu, kirareba abari hakurya y'inyanja amazi magari, kirareba abari muri Afurika, kirareba bose. Umwami rero abwira wa mudamu, nakumarira iki, nakurengera gute, Uwiteka atakurengeye, ese ngewe nakumarira iki? Nibyo bihe rero turimo, aho n'abakomeye bari gutaka, n'abandi tuzi yuko bari bafite amaboko akomeye bari gutaka. Iki kibazo kirareba abantu bose bari ku isi. Ibyo nibyo bihe rero turimo. Mu bihe nk'ibyo rero dore cyaje kuba. Umuhanuzi Elisa yarabimenye, arabyumva, arahaguruka arekura ijambo. Iki gihe turimo rero mukeneye ko abana bajiparisha mwumva icyo Imana ivuga, kuko mu ijambo ry'Imana niho tuzakuramo ibyo tugomba gukora, uburyo bigomba kugenda, n'uburyo tugomba guhagara muri ibi bihe. Nta handi twakura ubutabazi, ntabwo ari ku bami. Ijambo ry'Imana ratubwira muri Zaburi, ese nduburira amaso yanjye ku musozi, ese gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuzava ku Uwiteka. Ndashaka yuko bana bajiparisha tuzamura amaso yacu turebe Uwiteka, nta handi ubutabazi bwava. Ibyo turi gukora byose nibyo umwana w'umuntu yakagombye gukora, kandi ni byiza, kandi nabanje kubabwira yuko tugomba kubikora. Kwirinda, twirinde, dukore, dushyire mu bikorwa amabwiriza yose tubwirwa n'ubuyobozi. Ariko hejuru ya byose twibuke yuko nta handi twakura ubutabazi, tuzamura amaso yacu tutumbira Uwiteka. Elisa rero yarahagurutse arekura ijambo ry'Imana. Bana bajiparisha rero, nyumva neza, umva icyo Uwiteka avuze, umva ijambo ry'Uwiteka rigufasha guhagarara muri ibi bihe. Ijambo rero ry'Uwiteka Imana yampaye kubagezaho riri mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 16, guhera ku murongo wa 23 kugeza 36. Ibyakozwe n'Intumwa igice ni cya 16 guhera ku murongo wa 23 kugeza 36. Ni inkuru tuzi neza cyane ku basomi ba Bibiliya. Ndabizi neza ko abana ba Jiparish muri abakristu bashingiye ku ijambo ry'Imana. Ni inkuru ya Paulo amaze kwirukana umudayimoni wa mudamu wabagendaga inyuma yamiriza umunsi ku wundi, abavugiraho amagambo nyuma. Hanyuma rero Paulo arahindukira yirukana umudayimoni wavugiraga muri uwo mudamu. Amaze kumwirukana rero murabizi byaje kuba. Abari bashinzwe uwo mudamu, kuko uwo mudamu yararaguriraga abantu kandi abamukuragamo inyungu bararakaye. Bamaze kurakara rero icyo bakoze niki, bategetse yuko Paulo na mugenzi we Sila bafungwa, bashirwa mu nzu y'imbohe. Barabafashe babashira mu nzu y'imbohe. Bageze mu nzu y'imbohe murabizi icyo bakoze, batakiye Uwiteka. Hanyuma Imana ikora igitangaza, iminyururu iracika, imiryango y'inzu y'imbohe irakinguka. Hanyuma murabizi uko byaje kugenda, haje kuboneka agakiza, haje kuboneka agakiza ku mbohe, agakiza ku muntu wari ushinzwe inzu y'imbohe, ndetse baje no kuva muri iyo nzu y'imbohe. Amagambo rero Imana yashize ku mutima na yangaya. Ikintu cya mbere nshaka kukubwira ni iki ngiki. Turabona muri iki cyanditse Paulo na Sila. Paulo na Sila ni iki? Ni ishusho y'abantu bitirwa izina ry'Imana, ni ishusho y'abana b'Imana, ni ishusho y'abakorera Imana. Nkuko nawe nanjye turi abakozi b'Imana, ngewe nawe turi abana b'Imana, ngewe nawe turi abitirwa izina ry'Uwiteka. Natwe rero tuhagaze mu mwanya wa Paulo na Sila. Icya kabiri tubona rero nuko ku murongo wa 23 na 24 tubona yuko inzu y'imbohe bayishizwemo. Inzu y'imbohe irashushanya iki? Inzu y'imbohe irashushanya icyo twakwita mu magambo y'Igifaransa cyangwa mu Cyongereza isolation, guhabwa kato, kuvanwa mu bandi bantu. Kandi mubizirikane neza, icyo iki cyorezo kiri kudukorera, kiri kudushira mu kato,
kiri kudukura mu bandi. Murabizi neza yuko kugira ngo twirinde, turasabwa neza yuko tutakomeza kugendagenda duhura n'abantu benshi kugira ngo dukomeze kwirinda ndetse tutakomeza gusakaza cyangwa se kwemerera iyi ndwara kugera kuri benshi. Rero kimwe mu kiranga iki cyorezo, kimwe mu kiranga iki kibazo turimo, nuko kidushira mu kato, kikatubuza guhura n'abandi, kikadufungira ahantu, kikatuvana mu bandi. Icyo ni ikintu tugomba kumenya kandi mbona muri iki cyanditse. Ikindi mbona nuko babashize imbago mu maguru n'iminyururu. Iki ni iki rero? Iminyururu bashizwe, nubwo bashizwe mu nzu y'imbohe, si byo gusa, babashizeho iminyururu ku maguru yabo, babafungirana mu nzu y'imbohe, ariko nanone bafite n'iminyururu. Icyo iminyururu bishobora gushushanya ni iki? Iminyururu rero nicyo twakwita mu ndimi z'amahanga limitation. Kukubuza gukora movement, kukubuza kuva ahantu ujya ahandi, kukubuza kugera ku byo wifuza, kukubuza gukora ibyo ukeneye kandi ibyo wifuza. Kandi murebe neza, munabyitondere, nacyo ni kimwe mu bintu iki cyorezo kiri kudukorera. Kiratubuza gukora movement, kiratubuza kugira ngo dukore ibyo dushaka, dukore imirimo, dukomeze ubuzima bwacu busanzwe. Kiratubuza guterana, kuva mu rugo tukaza tugaterana. Iki niyo myuka itandukanye iri nyuma y'iki cyorezo cyangwa se nyuma y'iki kibazo turi guhangana nacyo. Ikindi cya gatatu mbona muri iki cyanditse nuko Bibiliya tubwira ngo ariko mu gicuku Paulo na Sila barasenga, baririmbira Imana, izindi mbohe zirabumva. Bavandimwe b'Imana, usibye yuko bari bafunze mu nzu y'imbohe, usibye yuko bari babashizeho iminyururu, ariko hari icyo Paulo na Sila bakoze. Mwibuke amagambo Uwiteka yatubwiye kuva mu kwezi kwa mbere, amagambo yo kugira icyo dukora ku kintu cyose tutishimiye. Nureberera ikibazo utifuza kubona mu buzima bwawe, ugomba guhaguruka ukagira icyo ukora. Ayo ni amagambo Imana yashimangiye amezi ageze kuri 2. Imana ikomeza kutwibutsa yuko uyu mwaka izakora ibikomeye, ariko biradusaba yuko buri muntu wese ahaguruka akagira icyo akora. Buri muntu wese ahaguruka agahangana n'ikibazo, akakireba amaso ku yandi, akahangana nacyo. Reka mbibutse rero vuba amagambo amwe namwe Imana yatubwiye muri iyo minsi y'izo nyigisho. Imana yatubwiye ngo icyo udashaka nta gupfa kukireberera, nta gupfa kucyakira. Imana irongera yatubwira aya magambo, nta kintu kishoboka, nta kintu gishobora gukoreka kugeza igihe wiyemeza kugira icyo ukora. Imana irongera yatubwira icyo utahagurukiye kurwanya ni ukinesha kandi gifite uburenganzira bwo kugumaho. Aya ni amagambo, izi ni statement, ubu n'ubutumwa Imana yatugejejeho ubwo twatangiraga umwaka, itubwira yuko uyu mwaka irashaka yuko buri wese ahaguruka akagira icyo akora ku kibazo cyose gihanganye nawe, akagira icyo akora ku kibazo cyose kimuhagaze imbere, kimwitambitse, kimubuza gutera imbere no kunezerwa ubuzima. Tugeze rero muri ibyo bihe aho dufite ikibazo kitwugarije, aho dufite ikibazo cy'iki cyorezo cya coronavirus kitashaka yuko dukomeza ubuzima bwacu, kitashaka yuko twaguka, kitashaka yuko dukomeza gusabana n'abandi, dukomeza ubuzima bwacu nk'uko bisanzwe. Icyo tugomba gukora rero, bavandimwe bana b'Imana, nabasabaga yuko natwe nka Paulo na Sila duhaguruka tukagira icyo dukora. Icyo tugomba gukora rero nta kindi ni ugusenga. Icyo tugomba gukora rero ni ugusenga, kuko nicyo Paulo yakoze. Paulo na Sila biravuga ngo hagati mu ijoro. Iyo usomye mu Gifaransa ndetse no mu Cyongereza baravuga midnight, au milieu de la nuit. Yari saa 6 z'ijoro, hagati mu ijoro, hagati mu gicuku barahaguruka barasenga. Bana b'Imana, bana ba G-Parish, ndabahamagarira guhaguruka no gusenga. Ndabahamagarira rwose yuko tuhaguruka tusenge, duhanga n'icyo cyorezo, kuko amasengesho afite imbaraga. Murabizi nta magambo menshi nababwira ku bijyanye n'amasengesho n'imbaraga z'amasengesho. Murabizi neza abana ba G-Parish, murabizi neza ibyo Imana yabakoreye umwaka ushize. Murabizi neza icyo amasengesho ashobora gukora mu buzima bw'umuntu. Murabizi neza icyo amasengesho ashobora gukora mu bihe. Murabizi icyo amasengesho ashobora gukora ku bintu. Amasengesho afite ububasha, afite imbaraga. Ikindi dushobora kureba muri iki cyanditse nuko Bibiliya ivuga ngo bamaze gusenga
ngo imfatiro, foundation, la fondation y'inzu y'imboho iranyeganyega. Ndashaka yuko mwitondera aya magambo. Fondation y'inzu cyangwa se urufatiro rw'inzu na gace kagize inzu ariko katagaragara, nyamara niko inzu ishingiyeho. Nange ndashaka kubabwira yuko amasengesho muzakora azajya mu isi itagaragara, maze areme ingaruka mu buzima bugaragara. Yewe bana ba G-Parish, mwe gukomeza kuba mu bujiji nk'abantu mutigishijwe, mwe gukomeza kuba mu bujiji nk'abantu, mwe gukomeza kumera nk'abantu batazi, batasobanuka ibintu, nyamara mwarigishijwe kandi ndabizi neza ko mubizi. Iyi si tureba, iyi si igaragara ishingiye ku isi itagaragara amaso, ariyo si y'umwuka. Murabona Paulo na Sila bamaze gusenga, icyabanje gukorekana iki ngiki, ku rufatiro rw'inzu y'imbohe niho habaye umutigito, habaye kunyeganyega. Kandi fondasiyo y'inzu ni igice kitagaragara, aricyo gishushanya isi itagaragarira amaso. Nkuko nanone isi igaragara ishingiye ku isi itagaragara, ni nako fondasiyo y'inzu y'imbohe itagaragara yabanje kunyeganyega, maze icyabaye neki, iminyururu yabo yahise cika. Usibye iminyururu gucika, inzugi zose, imiryango yose yari igize inzu y'imbohe yahise ikinguka. Ndagusezeranya mu izina rya Yesu Kristo yuko amasengesho ugiye gukora, aya masengesho tugiye gufata, aya masengesho tugiye gutangira, aya masengesho tugiye gukora mbere y'Uwiteka, azajya mu isi itagaragara, kuko niho iki cyorezo gituruka. Bana ba G-Parish, nta kintu na kimwe mubona ku isi igaragara kitashingiye, kitaturutse, kitahagaze mu isi itagaragara. Mwe kureba iki cyorezo mu maso y'umubiri, mwe kukirebera gusa mu buryo biri kukoreka hano hanze uko bigaragara. Iki cyorezo tukeneye kugihagurukira, tugakoresha intwaro twahawe n'Imana, intwaro y'amasengesho, tugasenga, maze amasengesho yacu, intwaro yacu ibasha kwinjira mu isi itagaragara, igahindura ibintu, maze ibyo twahinduye mu isi itagaragara bikaza kugaragara mu isi igaragara. Bavana b'Imana rero, icyo rero nicyo Paulo na Sila barakoze. Basobanukiwe yuko nubwo turi hano, nubwo tubona iminyururu, nubwo tubona izi nzugi zose zikinze, ariko tufite intwaro, tufite ubushobozi bwo kwinjira mu isi itagaragara, tukahamagara ibintu gukoreka, bikanatugaragarira mu isi igaragara. Icyo rero nicyo nguhamagariye muvandimwe w'Imana. Ayo niyo magambo Imana yashyize ku mutima kukubwira. Nkuko nanone umuhanuzi yahagurutse arekura ijambo rikemura ikibazo Isirayeli yari ifite mu gihe cy'inzara, ni nako Uwiteka yashyize aya magambo ku mutima kugira ngo unyakurekurire, umenye icyo ugomba gukora, kuko ijambo ry'Uwiteka ryarekuwe ariyo rema. Iryo jambo niryo rirema, nkuko ryitwa rema mu Kigiriki, ni nako rirema nyine mu Kinyarwanda, rirarema, rihamagara kuba bitariho. We kureba ikibazo uko gisa, we kureba uko bintu bicitse hirya no hino, isi yose irahungabanye, abantu bose bafite ubwoba, abantu bose bari kwibaza, ese bizagenda gute, ese bigiye kugenda gute, ninde ugiye gupfa, ninde uzasigara, bizagenda gute? Imiryango irahungabanye, isi irahungabanye, amahanga arahungabanye, ibihugu birahungabanye, abayobozi barahungabanye, abakire barahungabanye, abakene barahungabanye, nta muntu n'umwe iki cyorezo cyagiye gisiga. Niyo mpamvu bavane b'Imana, tukore nk'uko Paulo na Sila babikoze, dukoreshe ya ntwaro yacu y'amasengesho, dusenge. Iyo ntwaro yacu ifite ububasha bwo kwinjira aho iki cyorezo, iki kibazo gishamikiye, aho kishoye imizi, maze kikarandura imizi yacyo. Maze rero nitumara kurandura imizi y'iki kibazo mu isi itagaragara, bizatugaragarira igisubizo mu isi igaragara. Bana ba G-Parish rero, ayo niyo magambo Imana yashize ku mutima rwose. Mbabwire, amasengesho ni intwaro ikomeye twahawe. Amasengesho ahindura ibihe, amasengesho ahindura ibintu, amasengesho ahindura n'abantu. Bana ba G-Parish, duhaguruke dusenge, dukoreshe intwaro twahawe, kandi tuzabona Imana ikora ibikomeye cyane. Yewe hari n'abantu bashobora kukubwira ngo none se murasenga Imana kandi iki kibazo gituruka ku Mana, Imana yakiyoreje nk'igihano ku isi, Imana yakirekuye nk'igihano ku bantu b'isi. Yego, niba ari uko bimeze, ndashaka kukwibutsa yuko n'amasengesho yahinduye ibintu byinshi
reka mbahe ingero zimwe na zimwe. Imana yohereje inzara muri Samuel wa kabiri igice cya 21. Samuel wa kabiri igice cya 21. Imana yateje Israel inzara kubera ibyo bari barakoze mu gihe cya Sawuli. Ariko turabona umugabo bita Dawidi yarahagurutse. Zirikana neza, inzara yari yaravuye ku Uwiteka. Imana niyo yari yabateje iyo nzara. Bibiliya avuga ngo Dawidi arahaguruka asenga Imana, ashaka mu maso y'Uwiteka. Amaze gushaka mu maso y'Uwiteka, Imana imuhishurira icyo agomba gukora kugira ngo ikibazo gikemuke. Niyo mpamvu mukangurira nkubwira ngo amasengesho nta kintu na kimwe atashobora guhindura. Haguruka usenge mwana w'Imana, haguruka ushaka Imana mu bihe nk'ibi ngibi. Reka nkwe urugero muri Yesaya igice cya 38. Muzi inkuru y'umugabo bita Ezekiya. Wari umuntu w'Imana, yitirirwa izina ry'Imana nk'uko ngewe nawe tumeze. Imana yamuhereje ijambo ry'ubuhanuzi mu kanwa k'umuhanuzi Yesaya. Aragenda aramubwira ngo itegure usezere urugo rwawe kuko mu minsi mikeya ugiye kwitaba Imana, ugiye gupfa, birarangiye ku bwawe. Ariko biratubwira ngo nubwo ijambo ryari ry'Uwiteka, nubwo ijambo ryari yavuye ku Uwiteka, nubwo icyo kintu Imana ariyo yari yakyohereje, yahise afata ingamba. Biravuga ngo arahindukira ivure, aririra Imana, atakira Uwiteka, asenga Imana, abwira Imana, Mana ibuka imirimo nakoze, Mana nyibuka. Yibutsa Imana imirimo yayo, atakira Uwiteka, arasenga. Turabona yuko umuhanuzi Yesaya yari atararenga ku irembo ry'ibwami. Imana amubwira ngo numvise gusenga kuri ya mugabo, hindukira genda umubwire ko namwongere imyaka 15. Ingero ni nyinshi muri Bibiliya, gusa ndashaka kubwira yuko komera mu masengesho. Reka ngurundi urugero. Murabizi uburyo amasengesho ahindura n'ibihe. Muri Yoshua igice cya 10 tubona umugabo bita Yoshua yahagaritse izuba n'ukwezi, abwira Imana ukwezi guhagarare, izuba rihagarare kugeza igihe ndangiriza gutsembatsemba abanzi b'Uwiteka. Kandi byarabaye nk'uko yabisabye mu gusenga. Turabona n'ikindi uburyo Eliya yahagaritse imvura. Yavuze kubw'ijambo ry'Uwiteka imvura ihagarare, imvura irahagarara. Nyuma yaho ubwoko bw'Imana bumaze kugarukira Uwiteka, biri mu bami ba mbere igice cya 17 n'igice cya 18, bamaze kugarukira Uwiteka, yongera arapfukama asenga Imana, ayinginga Imana, imvura irongera iragwa. Mu gitabo cya Yakobo biratubwira ngo ese Eliya ntago yari umuntu kimwe natwe, ntago yarateye kimwe natwe ko yasenze ijuru rirafungwa, imvura niyagwa, yongera arasenga, imvura iragwa. Bavandimwe bana b'Imana, nababwira iki bana b'Imana, nababwira iki bana ba G-Parish, you know the power of prayer, you know how far prayer can reach. Murabizi aho amasengesho ashobora kugera. Amasengesho ahamagara kubaho bitariho, amasengesho akinzira aho itari, amasengesho ashobora guhamagara umugezi mu kidaturwa. Mwe gucika intege, iki gihe turimo ni igihe cyo guhaguruka tugasenga. Mwebwe mufite n'ubuhamya, mufite n'imirimo. Maze iminsi mbabwira ngo mu rusengero rwanyu hamaze kwandikwamo ibitabo byinshi mwakagombye gusoma, birimo ubutumwa bwiza, mushingiye ku by'Imana yagiye korera abantu batandukanye, muzi mubona murebesha amaso yanyu. Bana ba G-Parish, duhaguruke dusenge. Ndashaka nanone kongera kubibutsa amagambo y'Uwiteka atubwiye mu mwaka wa 2019 muri Luka igice cya 18 umurongo wa 7. Imana iratubwiye ngo ubwo bibaye bityo, Imana se nizarengera intore zayo zitakira amanywa na nijoro. Luka igice cya 18 umurongo wa 7. Bibiliya iratubwira ngo ubwo bibaye bityo, Imana se yo nizarengera intore zayo ziyitakira amanywa nijoro. Ako nakabazo. Ariko Imana nanone yongera ikindi, mbese yazirangarana? Umwana w'umuntu ko nubwo ari mubi azi guha abana be ibintu byiza, mutekereza ko Imana yo iteye ite? Bana b'Imana, bana ba G-Parish, duhaguruke dusenge. Dufite intwaro ya kwinjira mu isi y'umwijima, mu isi itagaragara amaso, tugategeka bigakoreka mu isi yacu igaragara, kandi inzitizi duhagaze imbere, ikibazo kiduhagaze imbere kigakurwaho. Reka nongere ngubwire yuko ariko umwana w'umuntu
naza. Kuko icyo cyanditse cya Luka igice cya 18 umurongo wa 7 uko niko bivuga, ariko ugeze hasi ku murongo wa 8 Bibiliya tubwira ngo umwana w'umuntu, ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi. Kubera iki Yesu yavuze kwizera akujyanisha n'umugani w'amasengesho yavugaga? Nuko iki gihe turimo abantu benshi bacitse intege, ntabwo bakizera imbaraga z'amasengesho, ntabwo bakizera ko Imana yumva, ntabwo bakizera yuko amasengesho afite ububasha. Mwe kugwa muri iryo kosa, mwe kumera gutyo, muhaguruke, muzi imbaraga z'amasengesho, muzi imbaraga z'amasengesho, muzi ububasha bw'amasengesho, dusenga Imana. Ayo niyo magambo Imana yashize ku mutima kubagezaho. Nkuko Elisha yahagurutse arekura ijambo, Elisa yarahagurutse, umwami amaze kubura igisubizo yavuze aya magambo, aravuga ngo ejo ibiryo bizaboneka muri Samariya. Kubera ko umuhanuzi yavuze, mumenye ko ijambo ry'ubuhanuzi, umuhanuzi ntagira gusa ububasha bwo kumenya ibizaza, agira n'ububasha bwo kurekura ijambo rirema. Elisa amaze kurekura iryo jambo, byahise birema igisubizo ako kanya. Murabizi ko nibyaje kugenda, ababembe barasohotse bajya gushaka amaramuko, bahura n'igisubizo bazana inkuru, igihugu cyose kirunguka. Kubera ijambo Elisa yari yohereje, kubera ijambo Elisa yari yarekuye mu izina ry'Uwiteka. Nangira ijambo narihawe n'Imana kukubwira ngo haguruka usenge, iminyururu irafunguka, iminyururu iraza gucikagurika, imiryango irakinguka, kandi urufatiro rw'inzu y'imbohe, urufatiro rw'ikibazo, umuzi w'ikibazo kiguhagaze imbere kiraza kunyeganyega. Urwo rufatiro raza kunyeganyega, kandi nurunyeganyega urwo rufatiro, igisubizo cyawe kiraza kuboneka. Bana b'Imana rero, mukomere muri ibi bihe turimo, duhaguruke dusenge. Iki cyorezo kizava mu nzira, hamwe n'amasengesho, hamwe n'imbaraga zo gushyira hamwe mu gusenga. Bibiliya tubwira mu Ngoma za 2 igice cya 7 umurongo wa 14 ngo abantu banjye bitirwa izina ryanjye nibasenga, nibaca bugufi, bagasenga, bagashaka amaso y'Uwiteka, bagahindukira bakava mu ngeso zabo mbi, Imana icyo izakora, izabababarira igicumuro cyabo, izumva gusenga kwabo, hanyuma inabakiriza igihugu. Bavana n'Imana, tukeneye guhaguruka tugasengera ibihugu, tugasengera imiryango, tugasengera igihugu cyacu, tugasengera abayobozi bacu, kuko iki kibazo kirarenze ubwenge, kirenze ubwenge bw'umwana w'umuntu. Na handi rero tugomba dutumbira Uwiteka, kandi dusenge igisubizo kiboneke mu izina rya Yesu Kristo. Icya kane nifuza kubagezaho ari cyo cya nyuma, ni amatangazo abamenyesha gahunda zitandukanye zijyanye n'itorero muri iki gihe turimo. Nubwo tudaterana twese hamwe, tutateranira twese hamwe, nubwo tutari guhurira twese hamwe nk'uko twari dusanzwe tubikora, ariko hari icyo twakora, hari gahunda zitandukanye twakomeza gukorera mu ngo zacu. Izo gahunda rero, icya mbere ndashaka kubamenyesha yuko guhera iri joro bujya gucya tariki 22, guhera saa 6 z'ijoro, turaba twinjiye mu masengesho yo kwiriza ubusa y'iminsi 21. Reka mbisubiremo mubyumve neza. Iri joro bujya gucya ku itariki ya 22 z'uku kwezi kwa gatatu turimo, guhera saa 6 z'ijoro turatangira amasengesho y'iminsi 21, amasengesho yo kwiriza ubusa nk'uko dusanzwe tubigenza mu minsi itwegereza Pasika. Uyu munsi rero turatangirana amasaha 3 yo gusenga, yo kwinginga duhagaze imbere y'Imana, kuva saa 6 z'ijoro kugeza saa 9. Turaba turi imbere y'Imana twingingira imiryango yacu, twingingira itorero, twingingira igihugu, dutegeka, turwana intambara y'umwuka, ducyaha, duhagarika iki cyorezo kubw'imbaraga z'amaraso Yesu Kristo. Icyo nicyo cya mbere mugomba kuzirikana. Guhera iri joro saa 6 z'ijoro turinjira muri gahunda y'iminsi 21 yo kwiriza ubusa no gusenga. Turatangirana ayo masengesho amasaha 3 yo kwinginga, kuva saa 6 z'ijoro kugeza saa 9 z'ijoro. Na amasaha 3 aho uzaba uri hose, mu rugo rwawe,
aho uri hose hagara mbere y'Imana. Ndaba ndi mbere y'Uwiteka, ubu uhagaze mbere y'Imana, uriya nawe uhagare mbere y'Imana. Hari imbaraga mu bufatane mu masengesho. Murabizi ko umwaka ushize twakoze urunana rw'amasengesho, twese duhurira muri gahunda imwe, kandi mwabonye umusaruro ayo masengesho yashoboye gutanga. Kandi nanone mubizirikane yuko twese duhamagariwe kwinjira muri iyo gahunda iyi minsi 21 y'amasengesho yo kwiriza ubusa. No kuvuga ngo kuva tariki 22 kugeza tariki 12, kuva tariki 22 z'ukwezi kwa gatatu kugeza tariki 12 z'ukwezi kwa kane, bizaba ari umunsi wa Pasika, nibwo turi busoze ayo masengesho. Itangazo rya kabiri nuko buri munsi tuzajya dukora amasengesho isaha imwe mu gitondo, iyindi saha ni mugoroba. Isaha ya mu gitondo tugomba guhagararaho, murabizi ayo masengesho tukunze kwita push, pray until something happen, gusenga kugeza ubwo igisubizo kibonekera, gusenga gusunika kugeza ubwo igisubizo kibonekera. Umubyeyi ntabwo ajya abyara umuganga atamusabye gusunika. Umunezero wawe uri imbere yawe, ariko biragusaba yuko usunika kugira ngo cya gisubizo cyawe gikikire. Ayo masengesho mumenyereye tukunze kwita push, tuzayatangira buri munsi buri gitondo saa 11 zo mu rukerera mu gitondo kugeza saa 12. Ni isaha imwe yo kongera guhagarara mbere y'Imana, twingingira imiryango, twingingira itorero, twingingira igihugu, tucyaha turwana intambara y'umwuka, twirukana duhagarika iki cyorezo cya coronavirus kibasiye isi yose ndetse n'itorero. Nimugoroba tukagira iyo saha saa 11 n'igice, guhera saa 11 n'igice, kubera yuko hari abantu bakeya bakirimo kujya mu mabiro gukora akazi, bakarangiza saa 11. Niyo mpamvu twashize saa 11 n'igice. Buri munsi isaha ya nimugoroba tuzajya tuyikora saa 11 n'igice za nimugoroba kugeza saa 12 n'igice, tukongera tugahagarara mbere y'Imana tukapushinga. Iyo gahunda rero zose, izo gahunda zose, yaba ayo masengesho ya 21 jours, yaba niyo push tuzajya dukora buri munsi, muzirikane yuko gahunda zose zizajya zikorerwa mu ngo zacu. Nta kuza hano ku rusengero, nta kuza gushaka amateraniro hano, kugeza igihe tuzabonera amabwiriza atwemerera kongera guteranira hamwe twese nk'uko twari dusanzwe tubikora. Mu gihe tutarahabwa ayo mabwiriza, tuzakomeza dukorera ayo masengesho mu ngo zacu. Icyo mukitondere kandi mubizirikane. Mukorere ayo masengesho mu ngo zacu, tuyakorere mu ngo zacu. Wowe, umugabo, umugore wawe, abana, musenge. Tuzaba turi kumwe rero twese hamwe, duhurire mu kirere cyo mu mwuka, twese mu bufatanye mu masengesho. Icya gatatu rero ndashaka kubibutsa nanone, mwese nk'abana bacu mu Mana, nk'abana bo mu rugo, ndashaka kubibutsa inshingano twiyemeje umwaka ushize. Muzi neza kandi gusa ndashaka kubibutsa yuko hari inshingano twiyemeje y'imyaka 7 ijyanye n'inzu y'Imana dusengeramo. Ndashaka kubibutsa yuko tukeneye kongera kubyibuka nubwo tutari guterana, ariko aho uri ushobora kugira icyo ukora, kubera yuko nyuma y'igihe gito tuzongera duterane. Rero kugira ngo tutazagira imbogamizi mu minsi iri imbere, ndashaka kongera kubibutsa yuko icyo twiyemeje tuzagikore. Kandi ndakibasabye nk'abana bo mu rugo, ndakibasabye nk'abakundwa b'Imana, ndakibasabye mbibutsa kongera kwibuka inshingano twiyemeje y'imyaka 7 ijyanye n'inzu y'Imana twimukiyemo. Mubizirikane rero, niyo mpamvu muraza kubona niturangiza, muraza kubona konte zose, muraza kubona babashiriraho konte zose dukoresha, kugira ngo niyo utaje ku rusengero ushobora gushyira ayo mafaranga, ushobora gushyira iyo nkunga yawe aho babigeneye, kugira ngo tuzabashe gusoza ya nshingano neza, tutazagira inzitizi, tutazagira imbogamizi mu minsi iri imbere. Bana ba G-Parish rero mubizirikane, kuko ni inshingano yanjye, ni inshingano yawe, ni inshingano yacu twese. Inzu y'Imana ni yacu twese, ni inshingano twiyemeje, kandi abo tugomba ntago bategereza, abo tugomba
bo bagomba kubona igisubizo cyacu. Mubizirikane rero bana ba G-Parish, duhaguruke dusoze iyo nshingano, nubwo tutari guterana ariko hari icyo twakora, nubwo yaba ari kure dushobora kugira icyo dukora kugira ngo bigende neza. N'igihe tuzaterana, n'igihe tuzongera guhura twese hamwe, tutazagira imbogamizi ku bijyanye n'icyo gikorwa twari twiyemeje y'inzu y'Imana. Murakoze rero, baraza kubashyiriraho ayo makonti yose dukoresha kugira ngo aho waganisha iyo nkunga yawe ushoboye kuyigezaho. Rwose yaba amaturo, yaba icyacumi, yaba iriya nguzanyo twafashe kubwo kubaka inzu y'Imana, byose barabibashyiriraho, barabibamurikira kuri ekran. Ubwo muri kureba muraza kuyibona kugira ngo aho uri hose wasoza iyo nshingano. Ikindi dushaka kubabwira nuko kwa mbere tuzabagezaho ubutumwa bugufi bunabereka uburyo yaba no ku mobile money mushobora gutanga iyo nkunga. Kwa mbere tuzabagezaho umurongo mwabikoreramo n'inzira mwabikoreramo binyuze no kuri mobile money. Mwihangane rero, kwa mbere bizabageraho. Ndangije rero nifuza kubasezeraho, mbashimira cyane kudukurikira ndetse no kwakira ubutumwa bw'Imana. Ndabashimiye cyane ku mwanya wanyu, ndabashimiye cyane kudutega amatwi, ndabashimiye cyane cyane kuzirikana ubutumwa Imana yatugejeho no kubushyira mu bikorwa. Imana Data, se y'umwami wacu Yesu Kristo wadupfira akanatuzukira, Imana y'umubyeyi wacu Apostle Yoshua Masasu, ikomeze kubarinda, ibagirire neza, ibarinde mwebwe ubwanyu, ibarinde n'imiryango yanyu, ibarinde n'igihugu cyacu, ibarinde n'itorero ryayo, ibarinde n'abazabakomokaho bose. Imana y'amahoro ibaremere umunezero n'amahoro impande zose, mu izina rya Yesu Kristo umwami. Amen.